gupfakara ariko n'ubundi ikigeragezo ntabwo kijya gisaza ahubwo bisaba kumenya uko ugomba kukibamo. Aragotwa ku mpande zose ariko iyo umaze kugotwa ukamenya uwo uriwe uwo wabaye we uwo mwanya uwo wabaye we iyo wamaze kumumenya umenya no kugomba kukigendamo. Ariko utaramenya uwo wabaye we igeragezo runaka cy'ibihe bizahoraho, iki ni ikintu gihoraho ntabwo kijya gishira. Biragora, bigusaba guhorana imbaraga wakumva ziracitse ukongera ugahamagara Imana ikaguti mbese update ya buri munsi ku mbaraga mu kigeragezo ibikenewe. Sibyo? No kuvuga ngo amaje no kugenda saa 11 zarageraga njyamye nubwo nabasinziriye telefone nkumvira soni ako nisone iraho oya mu mutwe kakanu ka virusi niko kagenda kataka ntacyo uricyo ntacyo uzaba cyo ntacyo uzimarira nibyo wimarira byarasenyutse ako kantu kakakumunga kakakwinjira mu mubiri kuko ugahora wumva ntacyo uricyo. Buriya abamama b'abapfakazi tugira akantu katubamo iteka uri mu bandi babyeyi uhora wumva hari akantu ubura muri wowe. Yego reka nkakubwire ndabashuje kandi mbaye ikaze kuri Kiana TV show aho muri mu bice bitandukanye by'u Rwanda bari mu majyepfo mu majyaruguru uburasirazuba ndetse n'uburengerazuba. Nimba utarakora subscribe ukaba ugeze kuri channel bwa mbere kanda subscribe, kore share kandi like comment ubundi dukomeze tubane muri gahunda zose zitegurwa na Kiana TV show ubundi ibintu bigende neza. Nje nk'ibisanzwe ni umubatiza imbere zacu cyangwa se imbere za kamera kuri Kiana TV show mukabona umutumirwa ndetse akaba n'umusangwa. Ubushize yari umushyitsi, hari ikiganiro yatambukije cy'ubuhamya, hari benshi bifuje ko mugarura ubundi akatuganirira igice cya kabiri ukurikije naho yaragereje. Ariko kuri ubu ngubu ubuhamya bwo yari yagerageje kubuvunagura uko buhagaze, ariko hari ikindi kintu yifuje kutuganiriza kuri bwa buhamya ni yabwo ariko mu ijambo ry'Imana. Tuguhaye ikaze kuri Kiana TV show, wasuza abakunzi bacu tugakomeza ikiganiro. Murakoze, ndabasuhuje abari mu gihugu imbere abari hanze yacyo. Umwami Imana abane namwe. Amazina ni yayandi Nirakoze Alphonsine. Ndabashuhuje ushize twari twaganiriye mbabwira imirimo y'Imana n'ubundi ndayikomeje kuvuga Imana ntibihagarara. Niyo mpamvu nifuje kutwongera tukaganira, ariko reka twongere dutangire dusenga Imana niko kwiza. Mana mu izina rya Yesu n'ubundi ndagushimiye ndaguhimbashe uri uwera kandi urakiranuka. Kristo uzabana n'abera. Bana tugushimiye ko waturinze mu minsi itambutse twongeye guhura amahoro, icyubahiro ni cyawe. Mana turagomba hano hantu uganze kandi utegeke tugiye kuvuga imirimo yawe, nukuri reka igira icyo ikora mu mitima ya benshi kandi ubiteka guhamya nibyo bizima. Nuganze kandi utegeke tugaye kaze kugira ngo ukomeze ubane natwe mu izina ryawe Yesu, amen. Ndabashohoje nawe ndagushohoje. Nishimiye kugaruka hano bwa kabiri kandi nishimiye ko mwongeye kuduha ikaze. Ni byiza cyane kandi ni iby'igiciro cyinshi. Noneho ngira ngo maje kudusengera abakunzi bacu kuri Kiana TV show barategereje kandi bafite amatsiko y'icyo uri bubabwire uyu munsi. Ngira ngo rero wakomezanya na message yawe ubundi Imana ikivugira. Murakoze, ushize twaganiriye babwira ubuhamya bahagaze ku kintu bita ubupfakazi cyangwa se gupfakara.
ariko n'ubundi ikigeragezo ntabwo kijya gisaza, ahubwo bisaba kumenya uko ugomba kukibamo. Ugomba kumenya uko ucyitwaramo, ukamenya uko ugomba kukibamo mu gitondo, saa sita na nijoro, kuko kiba ari icyawe. Uyu munsi rero nifuje ko tuganira ku ijambo, hari titire nshaka ko tuganira hano. Ubundi iyo umuntu amaze guhura n'ikigeragezo cyangwa se umuntu amaze gukomereka, ikintu cya mbere habamo kwiheba. Kandi iyo wihebye ukarenza urugero cyangwa ukarenza ibishoboka, usigarana amajwi akumvisha ko kubaho ntacyo bimaze. Nyuma yo kumva ko kubaho ntacyo bimaze, hazaho kwifuza gupfa. Kandi turabizi cyane cyane, hari aho tujya twumva biyahuye. Buriya anytime hari igihe biterwa no kumva ko kubifata, kubimanaginga mu ubwonko. Hari igihe ubwonko bunanirwa kumanaginga ikintu runaka, mbese revo yabwo, cyangwa uburyo bushoboye gufata ikibazo bukakiyobora. Ubwonko bugeraho bukananirwa. Ubwo rero iyo bunaniwe n'umuntu arananirwa. Muri ubu buzima iyo uhuye n'ikibazo bisaba kwihagararaho. Ikindi bisaba kudasakuza. Ikindi ibyo byose ukabifashwa no gusenga. Iyo watajemo gusenga birakugora. Ariko iyo usenze hari uburyo ubana n'ikigeragezo. Kuko iyo buryo umuntu yinjiye mu kigeragezo amenywa na buri umwe wese, yaba ku musozi atuyeho, hakurya yaho no hakuno, bose barakomenya. Aragotwa ku mpande zose. Ariko iyo umaze kugotwa ukamenya uwo uriwe, uwo wabayewe, uwo mwanya uwo wabayewe, iyo wamaze kumumenya umenya nuko ugomba kukigendamo. Ariko iyo utaramenya uwo wabayewe nuko ugomba kugenda ntubishobora. Icya mbere utaramenya uwo wabayewe, buri muntu yagize ikibazo cyangwa iyo yagize ikigeragezo nk'iki, buri ibibazo biratandukanye n'ibigeragezo biratandukanye, gusa byose ni ibigeragezo kandi byose birababaza. Buriya umuntu agize ikibazo cyangwa ikigeragezo runaka cy'ibihe bizahoraho, iki ni ikintu gihoraho, ntabwo kijya gishira. no kwihangana muri cyo biragora. Bigusaba guhorana imbaraga wakumva ziracitse, ukongera ugahamagara Imana ikaguti, mbese update ya buri munsi ku mbaraga mu kigeragezo ibikenewe. Mu kigeragezo rero buriyo kibaye ubona inshuti. Abantu bose baza bagutabaye, baza bari muri pole, baza bari muri ihangane, humura nturi wenyine. Ariko buryo byumva uwo munsi. Hanjye nabyumvishe muri iyo minsi yatangiye arwaye n'umunsi yagiyeho. Uretse ndagusobanurira, abantu nyine baba bakuri hafi ku matelefone, pole, ihangane, twamenye ibyawe n'iki, bakanagufasha kuba bishoboye. Ariko iyo umaze gushyingura, abantu bose bikubuye bagiye, niho uhita umenya icyakubayeho. Kuko uba usigaye mu nzu gutya wenyine, ugahita utangira waryama ukajya, wa muntu wamenyereye mu nzu, nk'uko wamenye ko ataha agakomanga ku meza, utegura isahane ye n'iyawe. Mu nzu mu cyumba urinjira ukabona inkweto ze, ukabona imyenda ye. Iyo umaze kumusohora n'abantu bose batashye, uraryama ukumva umuntu arakomanze,
yego kuko ya saha yiwe ataha urayizi kuba ataha buri munsi waryama ya telefone wamenyereye ukumva irahamagaye nyiri kora ako kantu reka nkubwire njye ntabwo abaga mu rugo ariko kwa ko atabaga mu rugo mu gitondo agomba kutubaza uko twaramutse nimugoroba akambaza uko twiriwe mu gicamunsi akambaza uko twiriwe umwana nyine akamenya amakuru yo mu rugo amaze kugenda ya telefone ya buri saa 10 urabona warumbaje ngo koko si bihamagaye oya ntabwo bihamagaye ahubwo ikintu ubwonko bwamenyereye guhora ukikanga serivo iba yaramaze kubibika impamvu mbikubwiye yewe buri gitondo telefone byura saa 11 yarahamagaraga tibyo nukuvuga ngo amaje no kugenda saa 11 zarageraga njyamye nubwo nabasinziriye telefone nkumvira soni ako nisone iraho oya mu mutwe wabaga umeze nk'umuntu uri mu nzozi ariko zidasobanutse kuko yasana amenyere ko telefone impamagara nararyambaga nka saa 11 ariko ngo telefone yasonnye mu nzozi nkakanguka telefone nkayibura naba nicaye gutya nkumva muri ngiye telefone nkumva ijwi rya telefone riri mu bwonko bwanjye nkumva telefone ngo irahamagaye telefone mbana telefone naba nicaye no ku kazi telefone nkumva irahamagaye mbese sinzi ukuntu serivo ijya ibigenza ozo telefone kugira ngo imve mu mutwe yaragiye imbere igikomere ibindi byose nagerageza kubyirengagiza ariko telefone n'ukuri nimba yari irimo n'abazimusimbiza telefone nkumva gutya isaha yamamagaragaho pa nkumva muri gihe telefone irahamagaye aho kwa kundi ujya wumva ngo umuntu yagize ibintu bimeze nko kurwara trauma iyo telefone ni hari igihe yashoboraga kuba yagutera pressure muri wowe urumva pressure ntiyabura urumva iyo numvaga iyo soneri automatically nabaga nicaye hose amarira yaramanukaga kuko nabaga nzi ko ahamagaye ariko nkibuka ko adahari ariko byumva yahamagara ngahita nibuka ko namushyinguye naba ndi ku kazi naba ndi amarira agahita amanuka ubwo nahitaga mpaguruka nkerekera hirya nagiye umenye bibaye iyo telefone mbana telefone kugeza ubwo nafashe noneho gahunda yo kugera gute telefone nkajya nyigendana nakumva ya telefone irasonye mu bwonko bwanjye nkahita mfata telefone yanjye nkahamagariye nyireba gutya igacika mu gitondo saa 11 nkabyuka nkahamagara telefone ye igacika nyireba gutya kugeza igihe ikintu cya telefone kimvireye mu bwonko gishiramo ko naremagaraga yacika nkabona neza ko narayahamagaraga yavaho umutima ukambwira ngo manzi yaragiye urumva nuko nivuye ikintu cya telefone njye nihaye umukoro nta n'abakansera bigeze ntabo nibyo natangiye nkubwira mu kigeragezo hari ibyo buriya nibyo natangiye nkubwira ngo iyo uri mu kibazo abantu barahurura bakakubwira pole sana iki ukabona nibyo ariko iyo bagiye urugamba n'urwawe nta wundi muntu nta wundi uzaza kwirirwa gufatafata ngo wamenye uko wiriwe gute se ntabwo byakunda iracika kubera ko nyihaye umukoro kujya nyahamagara mu gitondo nimugoroba kugeza igihe telefone y'umugabo imvuye mu mutwe burundu ishiramo icyo mba ndagitsinze telefone ngera igihe nyikora ku murongo nakira neza ko manzi yagiye ariko nanone nkicara buse manzi ubu koko uyu muntu buriya bajya bavuga ngo nta muntu ujya wemera ko we yagiye burundu nkicara umutima ukangwese ubu ahantu twamushyize none yaba yarazutse akisanga ahantu hapfukiranye kuriya
niko undi mutima ukambwira se umuntu amaze kabiri muri muruge yabuze ukanaba yarazutse ko basaze umuntu yiganiriza bibiyo nkabiba ariko mu minsi yashize nerekeyeyo ngiye kuhareba numvaga nimpagera ndi bugire ikibazo ariko kugira ngo ntagera n'ikibazo n'iki nta muntu ugeze mbwira ko ngewe ngiyeyo narijyanye ndavuga nti imbaraga ntibuhagerere nizo ziri bunyereke ko maze kwakira ko uyu muntu yagiye ndagenda njyayo bampa nimero ndijyana kuva namushyingwa nibwo nari nsubiyeyo imyaka iye barandangira ndagenda ndayishaka ndayibona ndahabona nkubwire ngo naragiye nsanga nyine hameze ukuntu ndahakoresha mpahagaze nta gahinda ntaki ndahagarara nditegereza ndamwibuka gutya ndavuga nti uyu mugabo yaragiye nongera kumva nambaye izindi mbaraga zinyemeza ko koko yagiye ndataha nabwiye ngo nagiye barambwira ati ariko uri igikoko ndavuga ni izo nizo mbaraga ziduhesha kwakira ikibazo noneho tukiri aho ngaho hari ijambo watangiye uvuga ngo kwiheba cyangwa se kwiganyira biri mu bintu bitiza umurindi amarembo y'urupfu cyangwa se bishobora kukubera urubori rw'urupfu wabisobanura mu buhe buryo? murakoze icyo navuze ngo kwiheba habamo urubori rw'urupfu ubundi kwiheba ni indwara kanyita indwara kwiheba ni indwara kandi uko nihebye uyu munsi ejo siko niheba n'ejo siko niheba n'ejo siko niheba uko nihebye mu cyumweru cya mbere cy'ukwezi siko niba mu cyumweru cya gatatu cy'ukwezi bivuze ngo kwa kwiheba kwanjye hari akavirusi kanjemo wa munsi nihebaga noneho nabuze numva inama mbona ntunkasorenga ngenda numva ko koko ariko bigomba kugenda ntawe nkunda ntawe uzankunda nta cyiza kizamvaho nta cyiza nzabona nicyo nari mbonye kiragiye ntacyo maze urumva ka kantu ka virusi niko kagenda kataka ntacyo uri cyo ntacyo uzaba cyo ntacyo uzimarira nibyo wimarira rebe byarasenyutse ako kantu kakakumunga kakakwinjira mu mubiri kuko ugahora wumva ntacyo uri cyo buriya abamama b'abapfakazi tugira akantu katubamo iteka uri mu bandi babyeyi uhora wumva hari akantu ubura muri wowe yego reka nkakubwire uhora wumva ikintu mu buzima bwawe bwa buri munsi hari icyo ubura dore impamvu hari ikintu uba ubura abadamu iyo umuntu ari umudamu otomatikoma ko afite umugabo wowe uri umudamu ariko mfakazi yego nk'ubu niba bavuze ngo ku rusengero dufite wenda ibiganiro by'abantu bashakanye ijwi riteze akakubwira ati se wowe washakanye n'andi wumvise ukuntu tumerewe muri twebwe uko ni ukuri umuntu wese muzaganira ako kantu gahita kaza kuko iyo mugiyeyo baravuga bati umuntu wese n'uwo bashakanye mwicare gutya yego wowe iyo ugiye rero uri uw'umwe ni hahandi uzicara ukumva ibirira birahubutse n'ibyo ngo igikomere cy'umupfakazi ntikiza gisaza gihora ari kibisi uretse kwimahoroniza ukihangana gihora ari kibisi iyo binjiye mu ngo ibintu by'abashakanye ni iki wowe bumva bitakureba kubera iki nyine ibyawe byarakatitse none se mu rwego rwo kurwanya ako kantu ugize ukishakira undi mugabo cyangwa se undi mugore ukareba ukuntu wakigenza mu rwego rwo kugira ngo urebe ko wavurwa ibikomere ibyo nabyo ntacyo bishobora kuba byakongeraho cyangwa se ngo bigabanyeho ku bijyanye n'amarangamutima. Murakoze ni ukuvuga ngo
n'ubundi gushaka k'umupfakazi Bibiliya irabyemera pe, umupfakazi yemerewe gushakwa, ariko ku ruhande rw'abadamu njyewe ku muco wanjye n'uburere bwanjye n'imyumvire yanjye ntabwo nkwiye kujya kwibwirira umuntu w'umugabo ngo ndagukunda, sinabishobora, sibyo? Ariko ku ruhande rw'umugabo abaye we byabayeho yaza akakubwira ngo ndagukunda ukamwemerera, nanjye uwaza apana ubu, ariko apana ubu ngubu ngeno oya ubu no wapi, ariko nanjye hari igihe wenda kizagera nirumva bindimo akabaza akavuga ati ndagukunda nkikiriza, sibyo? Kwikiriza ahantu reka amasobanure cyane. Gushaka inshuro ya kabiri uri umupfakazi ni urugamba ruremereye rujya kungana na rwa rundi wari urimo. Kambigusobanurire, ibikomere by'umupfakazi ni ibikomere bitajya bisaza, uretse Kristo worosa y'ineza ye ukabibana. Iyo rero ubifashe ukabishyira muri wowe ukemerera umuntu ko yinjira mu buzima bwawe, hari ikintu ndi bubivugeho. Urwo rugo ugiyemo ugiye uri umunyabikomere, sibyo? Uwo usanze ntabwo yakomeretse, twumvikane. Na bya bikomere byawe rero ntabwo uzajya kubigira password mu rugo rw'umuntu, oya, ubwo ntabwo uzaba ugiye kubiba amahoro. Uziyeranja bya bikomere byawe ubibikemo hano, ubigumane imbere, ukora icyo ushinzwe muri uriya rugo. Niba ari ukubaha umugabo ubimwubahe, niba ari bezuwe z'urugo zose ugomba kuzuzuza, apana kuvuga ngo ugiranye n'umugabo akabazo ngo uzamure bya bindi wanyuzemo. Nawe yakubereye imfura yirinda kukubaza kuko abazi ko wababaye n'ubundi. Iyo uri umugore w'imfura wirinda kubigira password mu muryango wundi uba ugiye gukereyana n'uwo muntu, ariko bitavuze ko wa wundi wakundaga, wa wundi washyinguye ntabwo agushiramo, ntabwo nakubeshye, ntabwo agushiramo. Gusa wa wundi yaje akakumara umubabaro, agufasha bya bitekerezo bya buri munsi, akakurinda kwiheba, akakurinda kubabara, kuko umuntu ababara kuko yahuye n'ikintu kikamunanira kugikemura rimwe na rimwe, yabuze uwo bagendana se nk'uko nari nkubwenge wicaye wenyine uhora wumva, ariko burya njye nyarumva niyo mwakwicarana haba harimo akaga. Twari tugeze ku musozo, wenda wumva twasenga n'ubundi tugasoza tugasaba Imana imbaraga. Mana turagushimiye, nanone turaguhimbaje, tugushimiye ineza yawe, wabanye natwe nta gikuba cyacitse, n'uberwe icyubahiro. Mana tuvuze nk'abantu uzakore nk'Imana, Uwiteka iyi ni imirimo yawe tuba tuvuga, ni amagambo ahumuriza imitima ya benshi batandukanye hirya no hino. Mana bazakumve, bazakubone, bazumva impumuro yawe muri iki kiganiro. Urakoze mu izina ryawe Yesu, amen.